urayibwira iki kwiyiriza usenga ntacyo bimaze nakubwiye ko Yesu yahumekeye mu bwoko ntiyahumekeye mu nda ry'ibyo kurya bijye mu nda aya madini ni ibihimbano byahembwe n'abantu wari ufite wenda ikibazo cy'ubukene ubwo wakora iki ufata isuku ujye guhinga ry'isengesho naguha umwarimu ukazi agahagarara imbere y'abantu akabwira abana ngo arabigisha uko bazabyara akababwira uko aryamana n'umuga imbere y'abana be akababwira uko aryamana n'umugabo uko bigeye ariko uzi ko abantu basaze Pastor umuntu aramutse akugishije inama akubaza ati ni gute umuntu akwiye gusenga akwiye gusenga ate akwiye gusaba ikimana akwitwara gute mu bijyanye n'amasengesho wamuhihe inama nta yindi nama jya muri bibiliya wumva ikivuga uyoboke imana ikivuga ibihembo by'ibyaha ni urupfu impano y'imana ni ubugingo buhoraho ry'iryo sengesho ntibisabwa bitangirwa ubuntu imana niyo igusanga ikakuzura ikagushyira mu ishuri kugeza umwe akabyakira undi akabyanga ntisanga ubwoko ntisanga kanaka ntisanga pasitoro isanga bose hari abantu bagira ibibazo byamurenga agafata iminsi 40 y'amasengesho kugira ngo imana imukemurire icyo kibazo ntabwo icyo bimaze ry'amasengesho y'iminsi 40 n'aya satani imana ntibwirwa n'iyikubwira ni omunisayanti izi byose ibyo uvuga ibibazo byakurenze imana yabimenye utaravuka ko bizakubaho urayibwira iki yabimenye ko imana yari izi ko muri batatu muri iyi saha muzaba aha ngaha mumbaza babwira mutarabaho imana urayibwira iki yari izi ko korona izaza kuri iyo tariki yajeho uyu mwaka yajeho yari izi abazapfa mu rwanda n'abazavurwa bagakira muri amerika hose imana urayibwira iki ubujiji burakanyagwa urayibwira iki kwiyiriza usenga ntacyo bimaze nakubwiye ko Yesu yahumekeye mu bwoko ntiyahumekeye mu nda ry'ibyo kurya bijye mu nda imana ntuyizi ese ko urya ibishyimbo ukarya ibijumba ukarya imyumbati ukarya amakeke bigera mu nda bite bimwe bihinduka amaraso bita ibindi bigahinduka umwanda bigasohoka iyo mpano urayizi kwicyaha ushyira mu nda gusa ubuhanga rero aho buziye bimwe bigahinduka amaraso ariyo bugingo ibindi bikajya uwo mwanda ugasohoka ninde ubikora hari umuganga uba mu nda ni wowe ubikurikirayo none ngo nta mwana ibaho ngiyeyo mwana nkubwira abantu bazinduka mu gitondo mu masengesho bita ntibature amasengesho so ugomba kuvuga amasengesho kugira ngo bitungane ubitunganya biri mu nda bimwe bigasohoka ibindi bikahinduka amaraso abikora umuhamagaye mu yandi magambo kwirirwa abantu basenga batakambira imana bakwiye kubivamo burya nabo satani ni umudayimoni ubahangamo ngo bahanzwemo na marayika umudayimoni ati naraye mbonekewe na marayika yambaye imyenda yera abamarayika bambaye imyenda yera kuko bambaye ubwiza bw'imana abamarayika batacumuye umudayimoni ababonekera abantu ni abadayimoni babandi bacanywe na satani mu ijoro ba data bo bakavugana abapfuye bagarutse twese ugasanga turi kimwe uwapfuye ntakugaruka
na marayika uza muri byo Yesu yaraje aje kukwigisha no kuguha ku buntu isinzi y'icyaha bas nta kindi gaye kandi ni ku buntu ntabisabwa ariko se bijyanye ni byumba by'amasengesho ibihimbano umva icyo bibiri ivuga umubwiriza karindwi 29 yemuze icyo bibiri ivuga umubwiriza igice cya karindwi 29 mbuko havuga dore icyo nabonye gusa ni iki nuko Imana yaremye umuntu utunganye twebwe ntiturimo turavuga haremo Adamu yaremye umuntu utunganye ariko abantu bishakiye ibihimbano byinshi aya madini ni ibihimbano byahembwe n'abantu ibihimbano ibi byuma byaremwe n'abantu ntibyaremwe n'Imana imyenda twambaye n'abantu ibihimbano birarikoze tukabyitirira Imana ibihimbano makambo magufi rero Imana yaremye umuntu iramuzuza imuhumekera mu bwonko ibintu bine inka ntibifite ihene ntibifite bifitwe n'abamarayika kandi muri abo bamarayika hari abangiye Lusuferi bakomeza uko bari bari hari n'abamuyobotse bacanwa nawe bava mu ijuru baza muri iyi si bayobya Adamu yemera kuyoboka Adamu nawe aratubyara ariko Adamu yaje kwemera kugaruka akaba igitambo cyatambwaga n'umuntu wakoze icyaha aho yaba yari bupfa ibihembo by'ibyaha n'urupfa akica ihene umva shaka ihene zihuriye niyo se yakoze icyaha akica ikimasa ngo ni igitambo iyo hene wishe amaraso barayigendaga bakagira ahantu bayatonyangiriza mu buturo bwera uwicaga ihene atabanje kwica icyaha muri we iyo hene yabaga ipfuye ubusa ntacyo yabaga asubira ihene cyari igihamya ko wamaze kwica wowe kwica icyaha macyo cyari ikimenyetso yego ntabwo dukizwa n'amaraso y'intama n'ay'ihene ahubwo icyo gitambo utamba ni icyo kwereka abantu ko wowe wamaze kwica icyaha mu buryo butagaragara n'ubugingo bwawe dore ikigaragaza ko namaze kwica icyaha nishe itungo bikaba ngombwa ko wica itungo ariko niba uryishe ritahamya ko wabanje kwica icyo cyaha iryo tungo ripfuye ubusa hari ikintu ntasobanukiwe amasengesho ni uko icyo ntasobanukiwe mu masengesho umubyeyi nayo yavuye wamaze gutsinda icyaha igihe uyavuga iki gikora icyaha ni ikizira ku Uwiteka pasiteri ni ukuvuga ko umuntu uvuga uti wenda ni umubyeyi mfite umwana wanjye yarananiye mu biyobyabwenge ni umusinzi mbona yiyandarika nshaka kumusengera kugira ngo akizwe ave mu biyobyaha hanyuma hari n'uvuga ati ngiye ngiye gusanga umushumba cyangwa se pasiteri wanjye musabe ansengere mbashe gukizwa ibyaha abo bantu nk'uko avuze ngo ibyo bituruka kwa satani bituruka kwa dayimoni nabo niko babimeze ubwo ngubwo kuko bibiri ivuga byakozwe mu mwaka 2012 umva icyo bivuga bibiliya si y'idini si y'umuntu igitabo cy'Imana
ariko kwiri kwikuka ukamenya uko kivuga kandi nta wundi agakiza akabonerwamo kuko ari nta rindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu dukwiriye gukirizwamo ni ugukizwa iki si ubukene si ubutinde si indwara si ubusaza gukizwa icyaha nta wundi ubitanga kereka Yesu ntabwo wasabira umuntu ntabwo wasabira umuntu musabira mu buryo bw'idini bwaho ariko niba mugiye kumusabira nimbaze nibaze ko nageze gukora ibyaha niba ngikora ibyaha nsheshe nsheshe ngo wiruhirize iki gushyira ijambo ryanjye mu kanwa kawe wa nkozi y'ibiwe niko munyazaburi yavuze niba ugira ngo ngusabire urwaye ugize ibyago ibyo ari byo byose nimbaze nibaze yuko naretse gukora ibyaha usanze warabiretse wamusabira bikaba bifite akamaro Yesu ntiyaje gukiza indwara mujyane kwa muganga Yesu ntiyaje gukiza indwara n'ibisebe wari ufite wenda ikibazo cy'ubukene ubwo wakora iki ufata isuku ujya guhinga ngira isengesho naguha jya mu isoko wikorera ibintu baguha amafaranga hari ababa batewe n'amajini ubona bafite ibintu biri kubakoresha wowe aje ngo umusengere amubwira akajya he jini ribi niri gukoresha icyaha ijini ribi niri gukoresha icyaha abandi bagasara satana atera kwinjira ubusazi bubi nuvuga ngo arakuvugira nta wundi agakiza akabonerwamo gukira ikisi icyaha aha hantu utuye ufite inzu nziza ufite imodoka kugendamo ufite Imana yaguhaye ufite warabyaye ntabwo wumva ko ari Imana yabiguhaye kuko uvuga ngo yaje gukiza ibyaha gusa ntabwo byose abihawe n'Imana Imana se niba yagiye kumushakira umugore ko ari yo agiye kumushakira shya uwo mugore se ntaryamana nawe tuzabyara ariko yemwe iby'Imana Imana yaguhaye ubwenge bwo kumenya gushaka bwo kumenya kubaka urugo ngo ni Imana yabikoze yabikoze igihe yaremaga umuntu uzi ubwenge bwo kubaka urugo niba se warayize ibyago ukaba ikiremba uzabyara kandi ku Imana se hari kucyo utabyara niyo zizaziryama rero umugore wawe ariko sha ibintu mujya mutse ko muri abasazi hanyuma narimbajije imitungo ufite imodoka inzu mwororoke hari akagabije ubundi kavuze kuri radiyo ngo yewe sinari mbizi ngo nari nzi ko umwana anyura mu mukondo ngo naryamana n'umukobwa ngo ngashyira ubwo butindi bwanjye mu mukondo umwarimu kazi agahagarara imbere y'abantu akabwira abana ngo arabigisha uko bazabyara akababwira uko aryamana n'umugabo imbere y'abana be akababwira uko aryamana n'umugabo uko bigeye ariko uzi ko abantu basaze urabivukana bikurimo akana iyo kavutse bakagatamika ibere barakabwira ngo kora utya kagenza gate ninde ukabwira po upfa kugeza ibere mu kanwa intambara ikarota po wari kuraba indi uri kavuga nyina aramubwira ati gira utya nyunguta bimurimo
nabajije imitungo ufite inzu ufite imodoka ntabwo byumva ko ubikesha Imana biguhaye ryari yabima narabivukanye kugera imodoka ihene igira imodoka imigira ariko imbebe igira imodoka uri umuntu urabivukana bikurimo uko kurabigakura ukamenya ubwenge bwo gukora ukamenya ubwenge ukageza imodoka bikurimo hari n'ushimira Imana yuko yamuhaye perimi yo kwitwara imigisha ye imigisha yimpaye nutajya se kwega imodoka uzayimenya hari ishuri ryo kwigisha inka imodoka ariko yemwe uramwigisha ibikurimo nawe bimurimo byatanzwe mu irema imigisha Imana yayitanze mu irema nta yindi migisha itanga abana Imana yabampaye mu irema mvuka nzi ko nzabona abana kandi nkamenya uko mbabona igihe kikagera mba nkaba umusore igihe kikagera inkumi ikaba inkumi tugashakana Imana niza ikubwira ngo rongora utya ariko shamva ibintu mbamo urihene se ihene isekurume n'inyagazo bihurira mu gihanda cy'inzira iti baba baba igapanda ikarongora none basigaye abantu basigaye barongorera mu gihanda cy'inzira ariko umuntu ararambagiza akabenga atuye ndamubenza uyu ndamumva ni ishyano uri umuntu Imana yabikoze irema ukomokaho aho wowe urabivukana ariko avuka byarabaye ukundi kubera ingaruka y'icyaha icyo bibiliya ivuga basi ndagushimiye ku kiganiro cyiza twagiranye kandi nanabasaba ko n'ubutaha n'ubundi abantu ibibazo baba bifuza gusobanukirwa n'ubundi tujya kubasaba akanya muzakaduha ariko abantu benshi ntibashaka kubwirwa uko kuri bashaka ibyabo ukuri umuntu ni umuntu usenga tureme umuntu ku ishusho yacu ase natwe ubwo ni Imana Data wa twese na Mwuka Wera na Mwana bavugaga irangije ihumekera mu bwonko bwe bya bintu bine icyaha kirabicurika Yesu yaje kubicurura si idini Yesu umwemereye wese umwemereye akakira ntakora icyaha mu magambo magufi n'ibyo insinzi y'icyaha cyararikoze cyahinduye isi ukundi ntabwo Imana yaremye izuba nk'iringiri ryotsa abantu ntabwo Imana yaremye korona n'ingaruka y'icyaha ntabwo Imana yaremye amazi yahinduye isi ukundi bihanamanga gushaka hubaka ukahabura abubatse bakubaka mu bihanamanga Imana ntiyaremye imfura iza gusenyera abantu ingaruka y'icyaha imfura ikabasenya ngo mu bishanga ntimujye kuhubaka Imana se yaremye abantu bo kuzaza gutwarwa n'amazi ingaruka y'icyaha ntabwo Imana yaremye intare izaryana inzoka izaryana izagira ubumara reka da ibyaremwe bya mbere byahindutse ukundi byose abantu barahindukana baricana kubera icyaha n'uyu munsi nicyo kiriho none rero tujye muri bibiliya tuyige
ariko tukayigisha uburyo butari bwo tukayibeshyera bibiri irimo inyito y'Imana Imana ivuga nk'umwana ivuga nk'umuntu imvugo ya Satani n'imvugo y'umuntu irimo inyitenye zose tukavuga ngo ni iz'Imana reka da ntabwo maze turagushimiye cyane nuko nuko namwe murakoze adusabe Imana igira neza turagushimye ubwenge waduhaye ni ubutunzi burenze ubundi bunzi butunzi bwose tukamenya tugatekereza tugahitamo kandi tukabikora mu mudendezo tutavogerwa umva ineza y'Imana utavogerwa Imana uteye kugaruka ku ijambo ryawe twumva icyo rivuga turimenye ridukura ubuzimu ridushyira mu muntu turagushimye mu izina rya Yesu amina